Bakristo bene data, tujye kuganira amagambo y'Imana. Amazina yanjye ni Bihiyiki Alphonse, umukozi w'Imana. Imana iduhana umugisha. Katuganira amagambo ari muri Zaburi y'ijana mirongo itatu na gatandatu duhere ku murongo wa mbere. Aya magambo nahaye umutwe ugira uti dushime Imana mu byiza no mu bibi. Haleluya. Kadusome twumve uko ijambo ry'Imana rivuga. Zaburi y'ijana mirongo itatu na gatandatu duhera ku murongo wa mbere. Nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Nimushime Imana nyamana, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Nimushime Umwami w'abami, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Nimushime ikora ibitangaza yonyine, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Nimushime yaremye ijuru, yaremesheje ijuru ubwenge, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Nimushime iyasanzuye isi hejuru y'amazi, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Nimushime yaremye ibiva bikomeye, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Yaremye izuba gutwara ku manywa, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Yaremye ukwezi n'inyenyeri gutwara nijoro, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Haleluya. Bakristo bene data, iri ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ritusaba guhora dushima mu byiza ndetse no mu bibi. Ubundi umukristo nyawe nuko ahorana ishimwe mu mutima, byose Imana niyo ibigena. Nta kintu na kimwe wowe ubwawe wigenera, nta n'icyo ugenerwa n'inshuti yawe, nta cyo ugenerwa n'imiryango, nta n'icyo ugenerwa n'abavandimwe, ahubwo Imana niyo ibigena. Niyo mpamvu dukwiye gushimira Imana, kuko byose bibaho mu bubasha bwayo. Imana iduhana umugisha. Imana ikunda umuntu, ariko ibyo umuntu agomba kwitungisha ni amashimwe. Ubundi amashimwe ni ibyo kurya by'Uwiteka Imana yacu. Imana yacu yifuza ko tuyishimira mu byiza no mu bibi, kuko ibintu byose bitugeraho Imana ibibizi kandi ikabigiramo uruhare, ndetse ikemera ko bitugeraho, yaba ibitunezeza yaba ibitatunejeje, byose ibibizi. Ariko icyo ikora, irakurinda kugira ngo ubugingo bwawe butarimbuka. Imana iduhana umugisha. Ubundi umwana w'umuntu nta kintu cyatuma yumva anezerewe ijana ku ijana, kuko turabizi ko avuka arira, agakura yitotomba, ndetse bikarangira apfuye atanyuzwe. Ntabwo inosi ijya ituma umuntu yumva ashimye Imana mu mutima we ijana ku ijana ngo yumve yuko adamaraye, ahubwo ahora ahirimbanira gushaka iby'isi. Ariko nyamara twamaze kubona ko nta muntu ubigeraho ijana ku ijana. Nicyo gituma ukwiriye gushimira Imana uko bwije ndetse n'uko bukeye, ukayishimira ko yaguhaye kuramuka, ukayishimira ko yaguhaye kuba utarwaye, ukayishimira ko yaguhaye kuba ukora ukabigakunda, ukayishimira ko ufite amaso n'amaguru ndetse ingingo zawe zose zikaba ari nzima, ukayishimira yuko ubasha kuvuga hari abandi b'ibiragi, ukayishimira ubabaye, ukayishimira wishimye, ukayishimira urwaje, ukayishimira uri muzima ndetse n'abawe bose ari bazima, kuko Imana imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Imana iduhana umugisha. Nta kintu na kimwe wakwigezaho, kuko turabazwa ngo mbese mwana w'umuntu kwiganyira kwawe byakunguraho mikono ingahe? Turamutse turebye, kuko twasanga nta kintu kwiganyira kwawe byakunguraho mwene data. Ahubwo icyagira icyo kikungura ni uko watekereza cyane ku byo Imana yagiye gukorera, warangiza ugasubiza amaso inyuma ugatekereza aho Imana yakukuye, ukongera ugatekereza cyane ukareba aho Imana ifite umugambi wo kukugeza, warangiza ukavuga uti nzamuye amaboko yanjye nshimiye Uwiteka Imana, kuko imfiteho umugambi mwiza kandi koko mugari. Imana iduhana umugisha. Numara gusobanukirwa urukundo rw'Imana uzajya uyishima ku manywa na nijoro. Numara gusobanukirwa urukundo rw'Imana kandi ukamenya ko ibyo kurya Imana itwifuzaho ni uko itwifuzaho ko dushima mu byiza ndetse no mu bibi. Imana yacu ihabwa icyubahiro.
Nero mukiso mwene data we wajyaga wumva uzashima ari ukudamaraye we wajyaga wumva uzashima ari uko wabonye ibintu by'ibitangaza wowe wajyaga wumva uzashima ari uko waramutse hari icyago Imana yagukijije ndagusabye kugira ngo uhindure intekerezo wongere utekereze neza maze nurangiza nuhura n'ikiza kikugezeho ushimira Imana nuhura n'ikibi kikugezeho wibuke ushimira Imana kubera ko Imana idusaba gushima mu byiza ndetse no mu bibi Imana iduhana umugisha ubundi Imana ni Imana ishobora byose nta kintu na kimwe kiri ku isi kitaremwe nayo niyo mpamvu rero mu bubasha bwayo yari ishoboye kuba izisaha yaguhindura ikindi kintu utari cyo ariko yaguhinduye uwe uwo uri we ndetse ikugenera imigisha itabarika nicyo gituma rero ukwiye kuyishima kugira ngo yumve ineze yumve ko inezerewe kukugira uwo uri we izisaha Imana iduhana umugisha rero Imana yawe numara kuyishimira numara kumva umaze kwihereza amashimwe nayo izongera ikuremera ni mashimwe mashyashya kubera ko ni Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yacu Imana iduhane umugisha rero ndagusabye kandi ndakwinginze kugira ngo urebe ko urebe neza yuko we nta kintu na kimwe kwiganyira kwa byakunguraho kandi umenye yuko nta mundi muntu ubasha kuba wakesha kubaho kwawe umenye yuko imigisha yose itabari kushobora kugeraho ari ukubera Imana n'urukundo rwayo maze nurangiza wirinde kwirata amafeza n'izahabu wirinde kwirata imiryango ikomeye n'imbaraga zawe wirinde kwirata ubumenyi ndetse n'ubushobozi ufite wirinde kwirata ikindi cyose ahubwo wirate Imana yacu Imana iduhana umugisha wirate ko Imana ishobora byose wirate ko Imana ihindura amateka wirate ko Imana isenya ikongera ikubaka wirate ko Imana igishyiraho ibyari bidahari wirate ko Imana ikora imirimo n'ibitangaza wirate ko Imana isumba byose ishobora kuvana umuntu hasi kamuzamura ikamushyira hejuru wirate ko Imana n'ahantu itakura umuntu kandi wirate ko n'ahantu itamugeza Imana yacu ihabwa icyubahiro icyo gihe Imana izakureba kwishimire nirangiza yongere kuzamure mu ntera nirangiza yongere kugirire neza nirangira yongere kuremera amashimwe kuko yabonye utari umwana w'ingayi ahubwo ushimishwa n'ibyo gukoreye Imana yacu duhana umugisha rero ndagushimira ko wumvishe iri jambo ugiye kurishyira ku ndiba y'umutima wawe uryumve kandi uryumvire uryiteho nurangiza mu mutima wawe ujye uhora wumva ufite amashimwe ikintu cyose ubonye mwene data reka kijye kikuremera amashimwe ujye wumva yuko ugomba kugira icyifuzo cyo kuvuga uti Imana ndagushimira kubwo uyu mwanya mpagazemo kuba nkihume ku mwuka bazima kuba mfite ingingo zose kuba naramutse amahoro kuba umuryango wanjye nta nkuru mbi yaturutseyo kuba ntari mu bitaro kwa muganga kandi abandi bariyo kuba ntarapfuye kandi twabyirukanye ubwo batakiri bazima kuba mbasha kuvuga bigakunda nkareba bigakunda nka tayasino nini foderebo tekereza neza kuko Imana yagukunze urukundo rutarondoreka nicyo gituma usabwa kuyishima uko bwije ndetse n'uko bukeye warangiza ukayibwira ibikuremereye ndetse n'ibikuruhije nayo ikakugira neza uko yabonye ko ibyo gukora byose ubihereza agaciro Imana yacu duhana umugisha ndagushimira ko wumvishe neza iri jambo kandi ugiye kurishyira ku ndiba y'umutima wawe maze ujye ukora ibishimwa n'Imana witandukanye n'ibyangwa nayo mu izina rya Yesu ndagushimiye ko wumvishe gusaba rero kandi icyo umwana w'umuntu akoze cyose Imana irakireba ikagihereza agaciro kacyo Imana iduhana umugisha rero iri ni ijambo ry'Imana reka uryumve kandi uryumvire ndigusabiye nkwizeye ku Yesu w'amacu wakoze amen.